Ni kaze cyane mu kigano cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke wowe kwatangiranye twa turi kumwe nawe ndagushimiye cyane kuba ufata umwanya ukareba video mbagezaho kandi unazisharinga n'inshuti zawe thank you so much uyu munsi rero ndagira ngo anganirize abasore bahora bambaza bati hari igihe tubura amagambo hari igihe ikiganiro neza wumva kirangiye niki dushobora gukora kugira ngo umukobwa agumye abe interesse mu kiganiro mu byukuri si mu bure you know kuko akenshi abakobwa hari igihe uburi cy'umuganiriza ukabona neza atangiye kureba iruhande uyu munsi rero ndagira ngo nguhereze ibibazo 10 biraza kugufasha gutuma umubaza kandi bituma ikiganiro kiryoha bituma ugenda umumenya umunsi kuwundi dore ikibazo cya mbere cyoroshye cyane mu byukuri wabaza umukobwa kandi ukumva akigusubizanyije akanyaboneza mubaza uti ni ikihe kintu ukora cyangwa se ureba cyangwa se wumva ukumva kiragusekeje mu buzima ukumva cyahora kigaruka buri kanya buri kanya aho umukobwa azaguha iryo banga ni ikihe kintu kimusetsa bishobora kuba ari movie bishobora kuba ari ikintu akora cyangwa se bishobora kuba ari uburyo muganiriza ibintu nk'ibyo ngibyo azaguha iryo banga kandi bizagufasha cyane muri uru rugendo murimo murakora mwembe ikintu cyakabiri ahangaha iki wamubaza uti ni iyihe filme ushobora kuba warabonye cyangwa se TV show ureba mu by'ukuri ukumva ntushaka kwirangira sibyo ibi ni ibintu urimo urashaka kugira ngo umuvumbure urimo urashaka kugira ngo umumenye ibi ntakunda ni ibihe ibintu yanga ni ibihe aza guhereza urutonde rw'amafilime yishimiye cyangwa se TV show akunda kureba rugero nkanjye nakundaga kureba Marimari ndumva iri muri mu Kiespanyol waba warayirebye niba warayirebye hasi muri comment mbyira aho yarangiriye kugira ngo nanubu ndacyayishakisha njyewe ntago yari yamva mu mutwe nubwo nayibonye kera nkiri mu Rwanda ariko ahangaha muri Amerika sinari nayibona ariko ndacyayishakisha tu kuko ndashaka kugira ngo ndebe iherezo ryayo niri so utuntu nk'utwo nk'utwo mu by'ukuri usanga tunezeza umukobwa yutumubajije kuko ni ibintu ubona yuko usa nkaho ushaka kugira ngo umumenye cyane winjire mu buzima bwe cyane uti kandi utese nihe movie cyangwa se TV show ushobora kuba ureba ikakuzanira amarangamutima ukaba warira guys iki ni ikintu cyiza kuko nzi ko gikora ku mutima wa buri mukobwa wese iyo umukobwa arebye TV show cyangwa se amafilme ya romance akenshi bararira njyewe akenshi nkunda kurizwa niyo ndebye abantu bari kuririmba ya sirto abana cyangwa se umuntu ufite ijwi riri you know riri ku rwego rwo hejuru iyo nkumvishije ndakurahiye amarira mitanya suka hasi wowe niki ureba ukumva kirakubabaje ukumva urarize aho hasi rero ubidusangize kugira ngo aba basore bari gushakisha uburyo bafatisha abakobwa bibafashe kugira ngo bavumbure ibyo bintu byose ikintu cya gatatu ahangaha ni ikihe wamubaza uti niki utishimira iyo uri mu rukundo mu by'ukuri umukobwa niba wararangije kumufatisha cyangwa se you know muracyagenda buhoro buhoro ariko arabona yuko vision iri hagati yanyu mwembi ukamubaza iki kibazo uti niki ubona mu rukundo cyangwa se mu nkundo z'ahandi ushobora kuba ureba ukumva ntugishyigikiye cyangwa se ntugikunze iki ni ikintu kizagufasha cyane mu gutuma umukobwa mu by'ukuri afungura umutima akubwira ati mu by'ukuri iki n'iki n'iki ntabwo nkishimira mu rukundo so ibi rero bizagufasha kugira ngo umenye ibyo uzirinda kuba wakora igihe uzaba uri mu rukundo nyakuri hamwe n'uyu mukobwa ikindi hano wamubaza uti ni hehe wumva wifuza nko gutura cyangwa se ni hehe wifuza like kujya gutemberera ubuzima bwawe aha umukobwa azaguha inzozi ze abakobwa benshi baba bafite dream yo kuba najya gusura ahantu runaka cyangwa se nakwimukira ahantu runaka ibi rero nabyo ni bimwe bizagufasha mu kuba wa planifier igihe
kiri kuza muri fitire niba mu byukuri uyu mukobwa ashaka kugira ngo muzabane akaramata niba akubwira ati nkunda kuba natura igisenyi nkunda kuba natura Texas nkunda kuba natura Paris you know ibintu nkibyo ngibyo biragufasha cyane mu gutuma witegura muri cyagiye uba uri kubaza uti nkibazo byo muri fitire kugira ngo umenye aho ahagaze so yaguhaye igisubizo cy'icyo ngicyo ni byiza cyane yuko ubyakiruka byandika ahantu kugira ngo utazabyibagirwa you know wamubaza uti ni ikihe kintu gishobora kuba cyarakubabaje cyane mu gihe wari uri mu rukundo sibyo umukobwa rero azakubwira buri kintu cyose gishobora kuba cyaramubangamiye mu gihe yari ari mu rukundo n'undi muntu ariko umukobwa wirinde kuba uwavuga urugero nakundanye na Bosco ibintu bigenda gutya na gutya na gutya ntutanga amakuru y'icyo kintu cyahise cyangwa se ubuzima bw'umuntu wawe mwakundanye ariko zana ikintu uzi neza yuko ushobora kuba warabonye cyangwa se cyarakubayeho muri urwo rukundo kikakubangamira kuko iyo uri gukundana n'umuntu mu byukuri ugazana ibintu byaba ex akenshi hazamo ikintu cyagatotse so ni byiza rero yuko mu gihe umubajije ikibazo wowe mukobwa wirinde gutanga amazina cyangwa se kuzana uburyo wabanye na kanaka uramuzi so ni byiza yuko umubwira nibura gakeya gashoboka ariko cyerekana ikintu utishimiye cyangwa se cyakubabaje cyane mu rukundo ushobora kuba waraciyemo kugira ngo wowe musore umenye ibi bintu ubyirinde ejo cyangwa ejo bundi bitazakugwaho ukabona yuko urimo uratoneka cya gisebe ashobora kuba yaraciyemo so, ni byiza rero kuba wabaza ibibazo nk'ibi ngibi kuko ushaka kugira ngo umenye umukobwa umunsi ku wundi aha kandi wamubaza uti ese iyo ufite temps libre cyangwa se uri free nta kintu uri gukora ni ikihe kintu ushobora kuba ukora ukabona kirakunejeje cyangwa se ukabona mu by'ukuri kuba ugeze kuri uwo mwanya kuba uri free cya kintu mu by'ukuri ukora wumva uri determine ukumva urimo urakinjoyinga mu by'ukuri icyo kintu ni ikihe wowe musore ahangaha uzaba winjira mu buzima bwe kugira ngo usobanukirwe neza umukobwa akora iki mu gihe yaba ari free urugero uyu mukobwa ashobora kuba yicara agafata ibitabo agasoma aha uzamenya karakteri ye ni iyihe n'umuntu ukunda gukora ibintu bimeze gute na gute sibyo urugero yakubwira ati ngiye iyo ndi free akenshi nkunda kuba najya ku mazi cyangwa se nkunda kuba najya gusura inshuti zanjye so ibyose urimo urakolektinga ibisubizo bimuvuyeho kugira ngo uzabikoreshe mu gihe kizaza mu gihe yakubwiye ati ndi free kandi nkunda kuba ndi ku mazi then wamenya ko ari free ukamuha iyo gahunda uti ese dushobora gusohokera ahantu runaka n'aha runaka so ibyo rero ni ibintu bizagenda bigufasha iyo ndi free nkunda kuba ndi kureba movie yakubwira nkuko ukagerageza ugashaka nk'ahantu kuri sinema wamutunguye utabimubwiye uti uyu munsi niba uboneka reka dusohokere ahantu runaka so ukamutwara ahantu nk'aho ngaho ukabona yuko mu by'ukuri umunsi we yawutangiye neza kandi agiye kuwusoza neza kuko urimo urakompletinga ibintu asa nk'aho yakubwiye kandi mu biganiro bisanzwe kuko nibyo turimo turavugaho kano kanya uramubaza uti ni ikihe kintu ushobora kuba warakoze mu buzima ukumva uri proud yacyo ukumva mbese kikugize uwo uri we uyu munsi ubuzima ducamo navuga yuko ari imisozi n'ibibaya umuntu acamo ukibaza uti wow wasubiza amaso inyuma ukibaza uti ese ni njyewe koko naciye muri buriya buzima biriya bintu naciyemo bikaba byaratumye mba uwo ndi we uyu munsi so iyo umukobwa rero yakwifunguyeho akakubwira ati ya kuba ndiho uyu munsi ikintu gishobora kuba gituma ndi proud niki umukobwa azaguha ibisubizo bitandukanye bitewe n'icyo kibazo wamubajije aha wakongera kandi ukamubaza uti ukiri umwana ni ikihe kintu ushobora kuba warakoze kuri ubu ngubu cyasigaye mu bitekerezo byawe ku buryo niyo wagira za 40-30 icyo kintu kidashobora kuba cyasibanganya birashoboka yuko hari ikintu cyakubayeho kera uri umwana mu by'ukuri
uhora wibuka ukumva uranezerewe kiba cyo kuba ari cyiza cyo kuba ari kibi you know ariko icyo kintu urakize iyo wabajije umukobwa rero akaguha iryo banga akakubyira iki ati iki kintu mu byukuri cyaranyuze ni ibintu nabyo nakugira yuko bigufasha cyane mu gutuma umenya uti uyu muntu tugiye gukurana nawe umunsi kuwundi ubuto bwe bwari bumeze gute so ni byiza rero kubaza ututubazo kuko turagufasha cyane mu buzima bwa buri munsi ikindi kintu hano ushobora kumubaza kugira ngo musobanukirwe neza ikiganiro cyanyu kigumye kimere neza wamubaza uti mu bintu byose utunze mu bintu byose utunze ufite ni ikihe kintu wumva utamara amasaha 28 udafite ya iki ni ikibazo gikomeye nzi neza ko igisubizo kiraba kimwe kuri buri mukobwa wese telefone ya niba ufite icyo gisubizo wowe mukobwa sibyo aho hasi muri comment umbwira uti nicyo kintu nari mfite mu bitekerezo ako kanya ndabizi neza yuko buri mukobwa wese yavuga ati telefone kuko isi tugezemo ya ibintu byose tuba tureba biri mu ntoki zacu so ariko si buri muntu wese afite uburyo yagusubiza iki kibazo ariko ndakeka na majorite yakubyira ibyo ngibyo kuko usanga ubuzima bwacu bwa buri munsi activities zitandukanye kuba twaganira n'inshuti kuba twahuza n'imiryango you know ibintu byose ubisanga biri muri telefone ya ako na kabazo keza rero wamubaza nako katuma ikiganiro cyanyu kigumya kiryoha ikintu hano cyanyuma ni kihe wamubaza uti ni iyihe ndirimbo iguhora mu bitekerezo kuva kera ushobora kuba wari umu teenager ushobora kuba kano kanya uri umumama ushobora kuba se ukiri umukobwa hari indirimbo wumva wakina kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru kuko izo ndirimbo ziri muri wowe zirakubaka burya indirimbo ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bisobanura kenshi you know ubuzima bwawe akenshi iyo utangiye kuririmba indirimbo akenshi usanga zirimo zirubaka cyangwa se zirimo ziratanga story y'ubuzima ushaka kuba uri gucamo cyangwa se ibintu ukunda you know so umukobwa rero yakubwiye ati kabisa ngiyewe karahanyuze nicyo kintu kinezeza cyane kabisa Celine Dion nakwicara nkamwumva 24/7 cyangwa se bagaru you know za ndirimbo abantu bo muri za 80 murabizi cyangwa se za 90 murabizi indirimbo nkizo ngizo cyangwa se twagera muri ibi bihe uti ewana ba Jennifer cyangwa se mu ndirimbo zihimbaza Imana ukazanamo abantu you know harimo abaririmba indirimbo zo guhimbaza Imana nziza cyane ukazanamo ba Medi ukazana ba The Ben you know ukazanamo abantu batandukanye umubwira uti ya bariya iyo mbumvishije kabisa umunsi wanjye yagwakwira mbumva wowe se ni iyihe ndirimbo cyangwa se nabahe bahanze ukunda aho hasi muri comment ubatubyire kugira ngo tuze kubareba dushakishe n'izo ndirimbo zabo kugira ngo zidufashe nibyo bintu rero 10 narimba afitiye uyu munsi guys tuzabura ikiganiro uganiriza umukobwa mu byukuri nakwibiye iribanga cyangwa se naguhaye you know to do tips ni ibintu byoroshye cyane urandika no muri text urahamagara ukabaza wabonye yacicetse cyane ukareba muri ibibazo 10 uti ni kiye namubaza uyu munsi ntugiye kubihurutura byose ngo uhite ubimubwira uyu munsi ariko you know conversation waizana mo ikibazo kimwe na kimwe na kimwe kugira ngo iminsi igende yicuma niba nawe rero ufite icyo ushaka kumbaza aho hasi muri comments ukimbaze kugira ngo nzagisubize ubutaha kandi niba ukunze iyi video guys ntugende utahe thumbs up kugira ngo YouTube ndetse n'abandi bakurikirana ibi biganiro bayirebe kugira ngo ibafashe nkuko nawe ishobora kuba yagufashije birashoboka yuko abantu batandukanye ari abantu bazi kuganira hari n'abatazi kuganira sometime kabona yuko babuze icyo bavuga ya in your video rero nabakoreye kugira ngo ibafashe naho uta rero Imana ibarinde aho muri hose cha cha bye bye.